Uyu tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu RIB ya Nyarugenge yakiriye ikirego kuri uwo mwana yaregaga umuforomo ko hari ibikorwa akorera hanyuma azize uburwayi yari amaze witwaga Rwamurima Diogene wari umwanditsi mu rukiko rwisumbuye rwa Huye, yitabye Imana. RIB irabimenya ikora iperereza ijya ahabereye icyaha, ifata ibimenyetso byari bihari, hanyuma umubiri murakoze. Nitwa Emmanuel Nsengiyumva, ndi umunyamakuru wa Igihe. Ntandukire gato kuri iki kiganiro mwaduhaga, mfite ibibazo bibiri. Icya mbere, mu minsi ishize ku abakurikira ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru binyuranye havuzwe inkuru y'urupfu rwa Rwamurima Diogene, umwanditsi mu rukiko rwisumbuye rwa Huye. Mwatubwira aho iperereza rigeze. Hanyuma icya kabiri nihuse, tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona amashusho y'umuryango w'uwitwa Obirishimye witabye Imana aguye mu bitaro. Reka nkabanza nkagusubiza icya mbere none n'icya kabiri akakibazo. Nta kibazo. Murakoze cyane. Hari urupfu rw'umugabo witwaga Rwamurima Diogene wari umwanditsi mu rukiko rwisumbuye rwa Huye, yitabye Imana. RIB irabimenya ikora iperereza ijya ahabereye icyaha, ifata ibimenyetso byari bihari, hanyuma umubiri woherezwa muri Rwanda Forensic Institute kugira ngo hakorwe umubiri upimwe mu rwego rwo kumenya impamvu ishobora kuba yateye urupfu. Ubwo ngubwo mu rwego rw'iperereza, hanyuma rezilita zasohotse, rezilita zavuyemo zatanzwe na Rwanda Forensic Institute zagaragaje ko uriya Rwamurima Diogene yapfuye azize ibyo bita stroke. Stroke ubwo ngira ngo birumvikana, ni ifata mu mutwe, imitsi yo mu mutwe. Ipima byagaragaje ko yari yagize kuva cyane mu bwonko, akaba ari cyo kintu yazize. Ariko mu iperereza ngira ngo ryabayeho, mu iperereza mwarabibonye, mu iperereza twakoze hari ubundi butumwa bwari bwoherejwe n'umuntu witwa Shyaka Robert, nawe ni umwanditsi w'urukiko rw'ibanze Gatunda muri Nyagatare. Ni ubutumwa yanditse bwashenguye benshi, bwanatangaje benshi, aho yishimiraga urupfu rw'uyu Diogene ndetse avuga ko abonye umwanya agiye kumusimbura. Ibyo rero mu rwego rw'ubugenzacyaha twabibonyemo nk'ikintu tugomba gukoraho iperereza. Yahise afatwa arakurikiranwa, ubu ngubu akaba akurikiranywe ku cyaha gihanwa n'ingingo y'130 bivugaho gushinyagurira umuntu. Uyu urebye ubutumwa yanditse bishingiye ku magambo yanditse, ngira ngo mwarayabonye, si ngombwa ko nyasubiramo. ni amagambo mabi cyane umuntu atakwifuriza undi, nubwo mwaba mufite icyo mupfa. Umuntu witabye Imana hari umuco y'uko yubahwa, ariko kumukurikiza amagambo nkariya mu rupfu rwari rutarasobanuka bihita bituma aba ukekwa nimero ya mbere. Ibyo bigaragaza ko yari afite n'amakimbirane. Ibyo rero ni ugushinyagurira umubiri w'umuntu bishingiye kuri ariya magambo yatangaje. None abitangaza mu rubuga ruhuriyeho abakozi batandukanye bari muri sekta imwe y'ubutabera. Abantu benshi byaranabatangaje.
byarabatangaje nta kuntu umuntu yatinyuka kohereza ubutumwa buriya, akaba akurikiranwaho mu byaha akurikiranwaho icyo cyo gushinyagurira umuntu bishingiye kuri ubwo butumwa. Ubundi urebye iyi ngingo y'130 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, igihano kirimo aramutse agamijwe n'urukiko ni igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7. Iperereza rero rirakomeje n'ubundi kugira ngo tumenye icyihishe inyuma ya buriya butumwa. Kuba rero yarapfuye, uwo Diogene yarapfuye yishwe na stroke, hariho byinshi byagiye bivugwa, ariko birumvikana ko ntaho bihuriye no kuba yaracitse ku icumu. Ni urupfu ruri isolated, bidafite aho bihuriye no kuba yaracitse ku icumu. Ngira ngo turasaba n'abantu wenda za speculation zihari ziveho banazigabanye, kuko burya uko mugumya mukora ku kiganiro cyane mushaka ngo kujya kure, rimwe na rimwe hari abo bikomeretsa, ngira ngo ubu butumwa dufatanye kubutanga, izo speculation, uko gukeka, kuganisha, guhimba, tangaza ibihuha, ibyo biveho. Ngira ngo ibyo turabyumvikana. Murakoze. Ibyo nagutangarije ni ibingibi, ibyo abantu bavuze, ubwo urabifata, ubwo urahitamo icyo ufata, ariko kuri nkubwiye ni uko. Murakoze. Icya kabiri nicyo nari nkomojeho, tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga tubona uwitwa Ishinyodi witabye Imana avuye mu bitaro bya CHUK. Ni urupfu rutavuzweho rumwe, twanabonye n'amashusho ya bamwe bo mu muryango we bavuga ibintu binyuranye, donc ni urupfu rutavuzweho rumwe. Ntekereza ko ari mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mushobora kuba mwararukozeho iperereza, se ryaba ryarabayeho, ryageze ku ki? Murakoze. Urakoze cyane. Wenda mbere yuko tugera ku rupfu, reka tubanze tujye ku ikibazo cyatangiye. Ubundi uyu tariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu, RIB ya Nyarugenge yakiriye ikirego giturutse kuri uwo mwana w'umukobwa w'imyaka 29, yaregaga umuforomo ko hari ibikorwa amukorera bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina. Iperereza ryarakozwe, uwo muforomo arafatwa, arafungwa, ndetse dosiye irakorwa ijya mu ubushinjacyaha nabwo buyiregera urukiko. Ni tariki 19 z'ukwa gatatu. Hanyuma tariki 16 z'ukwa kane Mata, uyu mwana w'umukobwa yitabye Imana azize uburwayi yari amazemo igihe, kuko yari arwariye muri ICU, hahandi bita ku ndembe. Urumva ICU umuntu abageze muri critical condition, abageze mu bihe biremereye. Aho rero yaje gupfa bishingiye kuri iyo ndwara yari arwaye, isano no guhumeka. Ntabwo wenda turi bujye muri detail ku impamvu z'ubuzima bwite bw'umuntu. Hanyuma nyuma y'urupfu, umuryango we hari ibyo waje kuvuga ko utishimiye, bimwe bicisha ku mbuga nkoranyambaga. Ubu ngubu rero hari iperereza riri gukorwa kuri ibyo birego umuryango we wagiye utanga, bavuga ibitaragenze neza mu bitaro aho yavurirwaga, n'ibindi byose bumva bo batishimiye. Ubu nibyo biri gukorwaho iperereza. Tukaba dusaba niba hari n'undi nawe waba ufite amakuru kuri ibyo ngibyo, yakwegera urwego rw'ubugenzacyaha akayatanga, kugira ngo ukuri kugaragare kuri ibyo ngibyo. Ngira ngo nicyo twavuga. Gusa ikindi twasaba, iyo ibintu byaje gutyo byikubise mu itangazamakuru gutyo, ngira ngo
statement igomba kwizerwa n'ubugenzacyaha. Ibyo birakorwaho iperereza. Dusabe n'abantu ko bataza kuyobya iperereza, kuriyobya cyangwa iyi speculation y'ibyo ngo yumvise nawe agashyiramo umunyu bitewe n'amarangamutima. Rwose tubigabanye. Statement y'ukuri ni iyi ngiyi, biri gukorwaho iperereza. Ibirego bariya umuryango wa Odile uri kuvuga biri gukorwaho iperereza kugira ngo ukuri kwabyo kugaragare, kumenyekane. Kandi icyo twabibutsa, nta muntu uri hejuru y'amategeko. Uwo muforomo mwafashe akanafungwa, ibya byaha bikoraga Odile arwaye cyangwa yari atarajya kwa muganga? Donc waduhaye details kuri icyo cyaha. Yari ari kwa muganga. Urumva umuforomo umwe ari muri ICU, undi ari kwa muganga. Wenda sinjya kuvuga ibyo umuforomo yireguye kuko ibyo ni iby'urukiko. Urukiko nirwo ruzanzura, ariko ni ibyaha byakozwe ubwo Odile yari arwaye. Bivugwa, bikekwa ko byakozwe, ni ibyaha bikekwa ko byakozwe igihe Odile yari arwaye ari mu bitaro muri ICU hamwe bita ku ndembe.